muncamake nge nibwiriraga nibwiraga cyane cyane umukinnyi witwa Sefu bazana ifoto mubwira nti nk'umufuto bare ndumva birenze ibyo natekerezaga rero eh kazo yaragize ibyoroshye se ngewe Sefu kuba numvise ko match ya gasugi ngo yamunaniye avamo arasimburwa yaramunaniye birongeye biraba irwavu angaria kora yo titre nako titre Sefu uburyo kubona akazi muri Rayon Sports byakora titre na scroll ya siwe mukinyi ubona wagakwiye kuba nyine uri kwitwara cyo mu kibuga kugira ngo abantu babirebe ni barebe uwe na umborenga bakwarakurikiranye daga tubwe yabananga nagutse ariko wenda akaderivaringa mu cyo agatanga umusaruro ariko ntutanga umusaruro biragaragara ko wabyibushye nyine ari seriye mu kazi akora biragaragara ko umubiri wawe ari munini he aho nk'ikipe nka Rayon yagwaye umwaka umwe bari gusaba tekambwe ko aribo basabye akazi bamuhagarariye niba basabye akazi ahubwo birasaba musabira akazi birasaba tunasubira inyuma usinywe muri Kiyovu birangiye Kiyovu yarakurambiwe wavuye mu Rayon Sports to gushaka urumva bigezeho kukwingingira Rayon Sports na yasezo yabanje atarajya muri Kiyovu byari uko ari kwinginga ngo Rayon ngo nimufate hanaza nibihuha byinshi ngo yasinye muri Rayon ako nabaza akambwira ati nta gahunda ya Sefu dufite rwose kandi bakanambwiza ukuri impamvu tudashaka Sefu imyitwarire twaraperereje tumwe muri Rayon Kigali bavuga ko imyitwarire itari myiza ntitumushaka birenze batari ko Sefu n'umuntu ukunda Rayon Sports twese turavuga ati rwose aho bigeze turabiza arayikunda rwose Sefu akwiye kujya muri Rayon twese turabishyigikira nanjye nari mbishyigikiye cyane none se kanyizwe n'ubwo ati kwa sinye umwaka umwe wowe kuhagaza uyu munsi urabona kuguma muri Rayon n'utaguma muri Rayon surageye apire rero kwirukanye ku manywa y'ihangu uri umukinnyi w'ikipe nasiyonali apire irakaraba iravuga ngo ntitugushaka niba ikipe nka apire kwirukana yiteguye kuguhereka ritema amafaranga menshi guhemba neza ikakure kuko ape ntinginga kuba ngo ufite izina we ikipe y'igisirikare ibyo ntibihari hakina ikipe ntiyakina izina barakwirukanye ugiye muri Rayon Sports ushoje imyaka ibiri batagushaka Kiyovu umwaka umwe nta nubwo bategereje kurangira bari bahaze Sefu batamushaka kandi afite baramuhaye kapiteni afite brassard none uyu munsi Roberto nyarakubashye make zose nyubaye titireri arakuzi aho yerukira muri Rayon ariko nta match urangiza wari umukinnyi umwatakirwa tsinda igitego aho kujyanye hose niwe mukinnyi nahise mvuga ni kuri Roberto nyarashaka kubura umwanya ariko bigeze naho Roberto nyungu bari gutekereza ko kuri match ya Pera ashobora kumwicaza agakinisha kanamugire umwana ukiri muto ayo basi ibyo bintu umuntu basi Sefu ni mutara cyari mutunde tukatubwiye ko kiri mu myaka 33 babuze abantu baganiriza ku myaka ya Sefu si yakabaye tuvuga ibyo bintu umukinnyi ufite imyaka irenga 30 irenga ko genocide kuri abatutsi bambwiye ko Sefu yari yavutse imishya afite ni 33 katubare ko wenda yari umwana muto wewe wenda umwaka umwe imyaka 33 ubwo se bakubwira iki urabizi ko ikintu kigutunze ni football niko kazi Desai umwaka uri murangire umujyanama we Desai ni nk'umubyeyi reka tu Desai uyu munsi ntacyaba atamubwiye Desai ntacyaba atakoze Sefu abyiza amira nk'umwana ukambakamba kuko urebye iyi foto bayisubiza abantu bayirebe ntabwo abantu bakeneye kureba amasura yacu ubu ngubu niba tuvuze ifoto abantu bashaka kureba iyo foto ubu rwose bayigumishe umwanya munini ifoto ni iy'umucuruzi ntabwo ari iy'umukinnyi w'umupira ariko n'abacuruzi n'abasuka basigaye bakora siporo yewe ushobora no kungana gutya ariko byuze mu kibuga ukaderivaringa ugakina bikagaragara wenda ukabanga ubita umubiri munini uretse baruka ku ni mbarwa ariko mu kibuga ntutanga umusaruro biranagaragara urabyibushye match ya Rutsiro yakunaniye na Gasogi zakunaniye washobora yape icyo nicyo cyo ariyo cyo twakabaye tuvuga ati tugiye kubona derby hariya noneho y'abamediateri muhire KVSF na Majaliwa bahanganye na Rwanga na Dauda wena na Ruboneka niwe mpa mahirwe yo gukina buriya kwaho bigeza wimbwira baramine ba batatu bapere kwire kuba nabo ngabo umwe nananirwa ubwo undi nibwo azabona umwanya tuba tukeneye kubona iyo uko guhangana kwa mediateri batatu bari hagati ariko se urumva utangiye kwica urazana kana mugire kana derby ubushize na kana mugire n'wayibonye murabyibuka nyamirambo yabuze ahagarara yabuze ahantu hagarara kana mugira yaratitiye kuri match ya Aperi ndabwira abantu murabibona ko nanga batwari kumwe ndavuga nti murabona ko mwamwihuse tuke twihutisha abakinnyi tukabajyana mu bintu bitari mu rwego rwabo
kana mugira umwana wa Hirozi ariko kana mugira geza akira na APR match ya derby nyine kibazo nimba bigezaho ese kana mugira umuntu akwire kuba yambaye imyenda yariyo bigezaho bakuru be ubwo ndavuga wa safe aba ngaho babyananiranye nahanyiranye bo bakagira gute bakamuha icyuho cyaho yamenye wa safe bamuhaye ndeme ko Roger afite itima ni umwana uri talented ariko ntubyibeshyo ndavuga buri Roger ni muto imyaka 27 ni muto kuri safe yaba mu experience no mu myaka ariko sefu urebye ukuntu yaza mu ikipe ya Rayon Sports yari umukinnyi uje gutabara kuri uriya mwanya nyine kuko wabonaga ibyo bifuza Majaliwa Majaliwa ntibari bamubara babarora ati Majaliwa aragenda iya aragenda Roger ntitwamwizera ko ari umukinnyi twakirije champion twatwara igikombe niko wabibaraga buriye ntabwo teka tuzana umukinnyi wa ekipe nationale twa sefu aze akabura mwanya hanyuma abandi wenda bajye bazana nka backup ariko bigiye kurangira aho bwari uzajya backup nati nati none se muri ekipe ntimwibwa ko bigeze no kumpamagara muri nationale agahita atahamubambe turatungurwa tugira ngo wenda hari ikintu cyabaye ariko umutoza ari yamubonye kwari hasi cyane kwari kugaba sefa sigakina takere gusa kazungu takere no twibazanye nyuma yise so sefa azaje yes kazungu rero cyo bavugaga ngo umutoza azagenda abyita amwitaho gute sefa ari mu bakinyi batangiye imyitozo kare nari sko ari wa muntu ubura kantu gatoya ekata ariko se ku ariko se akora imyitozo akora imyitozo ariko si nyuma y'imyitozo ugakora iki ntabwo tuzi ibyo akora ntabwo bishoboka kubyibuha gutya kandi ukwereka ibyo akora kandi umukinnyi ukora imyitozo ubwo rero icyo sefa agomba si no kumwibutsa kundi w'ubwe akwiye gutekereza ngo kubera icyo ari umuntu wa obushoni ya mbere mu gusimbuzwa kandi umufana ari umuntu wa mbere umukase ntasimburwa ni nk'abadefanseri uretse Aimable wavunitse ikipe ntigisimbuza abadefanseri Roger simbuje ni barabimpande kuko coach abona ko badatanga umusaro ku bitego hitima so tubwiye ko Roger agiyemo Roger akijyamo byahise erega barana nakubwiye mushi cyambere muhire Kevin yagaruka yasubira inyuma kubera iki yabonaga muri Mediane byapfuye noneho bigatuma imbaraga muri attack zigabanuka ariko Roger akijyamo byahise biha muhire Kevin yigumira imbere Roger na Majaliwa bakinari muri Mediane ushaka kubona Rayon Sports ipigwa neza byoroshye ni Roger mu migirano ya machi ya APR ikomeye ya Badauda ntibibaho sefu niyo byamunaniye Kevin akina 8 papure akina 10 ariko akina nta mwanya wari wose papure mu myitozo sinzi nimba ari ibintu bikubi ari wenda amahitamo y'umutoza mu myitozo ngo nimakinyokira bameze neza muri match akibura muri match bizagenda biza buhoro kuko ni match ikomeye ni ikipe ikomeye wowe nushakira ahandi burango Rayon Sports ikomeye kurusha Amagaju biramusaba kwiga Rayon Sports ubwayo buhoro byo bizaza akire neza ni tuvuze patience kwa titi yese kuri super cup kuko police rekomeye kurusha Bugesera buhoro papure azagenda yinjiramo buriya ye kugira ubwira ajya simbura bamusimbuza gusa azageraho agiye kuri ritime ya Rayon Sports kuko uzabibona ariko kugira ngo umbwire ngo wahise utekereza Roger ahubwo watekereza Richard aha nanone icyo ngicyo urakoze Roger ari kure cyane kuko ntarabana afite amagara kare Richard ntaramera neza kure cyane Rayon Sports ni ikipe ikomeye ishaka igikombe cya champion Richard yarasigaye niyo mpamvu nakubwiye ngo yari no mu basigaye Kigali rwose ntago arangwa arabije ntaramjana kujana eh yameze niyo mpamvu nakubwiye ngo police yarabakina atari ku rwego rwayo babasimbura bagomba kwiyakira abo basimeo ba Pacifique tuvuga ibi ngibi by'ukuri akavuga ngo hari cyo mpfa ntacyo dupfa rwana no kuba umusimbura urwanira umwanya nuzu simbuye ugakina neza kurusha Musanga we Pacifique guma n'umwanya wowe nuzu simbuye gaterega Simeo ukamurusha ukina titaye kuri umunyarwanda uzabona umwanya ariko kumbwira ngo wicaje gaterega uyu munsi ukinisha Simeo na coach mugira ikibazo gaterega ni umunyamahanga wamuguze kurusha abanyarwanda none se gaterega abanje hanze gute keretse niba ubona ku rwego rwe ruri hasi kandi niba ruri hasi arajya hejuru mu bafana Shotri ikomeye nyuma Silvasi kuri za montezo yari yatangiye champion nawe ya match ebyiri zibanza yazikinye nawe ariko urumva niba arakinye match nziza urebe ya gasogi urebe n'ingiyi nyine kandi ubona ko niwe wamukinnyi mukuru witeze kuri derby so Rayon Sports rero iyi victoire yabafashije mu buryo bwinshi yabafashije Bugingo nawe ntabwo akinye nabi. Asiye biraho nyine. Ariko kuri gasogi yakinye nabi nawe ntabwo aramera neza. Kandi urumva niwe agomba gukina neza ikipe yakinye marayize. Ariko Daniel yamuzonze kuri match ya gasogi. Yaranyeraga cyane. Dani. Yongera Dani. Yarameze nabi rwose.
yaramucenze cyane waravuze ngo inotsinzi ya sport yaani inotsinzi ya Rayon Sport ivuze ibintu byinshi cyane ivuze ko Rayon Sport noneho igira n'amahirwe mu kibanza Robert Inyo n'abakinnyi hagati yawo n'abafana bari hari miseko barimo barasekerana rwose barishimiranye.